ikaba nayo iri kugenda icuma gahoro gahoro hagati ya Rayon Sports ndetse na AS Kigali 16-17 Rayon Sports busa AS Kigali ubusa akabaro komeza rero ekipe yombi akomeza kugenda yigana Bishira Latif kirompera kwa Felix Konelote ngoma n'umutwe neza atasare ko rekipereza cyane Kalisa Rashid aca mekanike 20 attention lo fombo aracha ufite neza amose bizagatire bakoreze imbere zo otero we ashaka kwipasa ariko asa mu wicenga reka turebe ko ariko sare komeye cyane ni kufre kipe ya AS Kigali kufre kipe ya AS Kigali Imerazo! Goal! AS Kigali! Yebo! AS Kigali! Pira muremure cyane! Pira muremure cyane! Pira uturutse! Muri defense! Ya AS Kigali! Bara utakasha rimwe bohera sabashakisha maestro ehe omsajari na mages omsajari na manyi bamwita Elisa Sekisambu jenda muri stile ngizi ndege ya Rwanda yamaze kufata ikirere bamwita Elisa Sekisambu mwana wa kabaka Omsaja wa Kampala uyu mwana w'umuganda giye nk'isasurimwe bagira ngo yararirie babona ripresa mu musamusa Simon Tamare aramugira ati ndeba mu maso we turaziranye tuva hamwe amure kuri amaparo icyo bita for post mungu ni kabisa umupira awohereza mu byana by'izamu inshundura nta kindi zishinzwe nyarugenye rukunyeganyega zikora akazi kazo ikimenyetso kigera kuri ari n'umusifuzi aravuga ati mutereke hagati n'igitego AS Kigali kimwe Rayon Sports busa ibintu bikomera hano cyane inyarugenye umuriro waka atari minota 19 abakinnyi ba Rayon bararangara cyane Shidu ku mupira ufunga neza cyane Sekisambu aba Rayon bati ko bateye utasifuye umusifuzi aravuga ati ibyo ntabyo mbizi naratanze uburenganzira abafana iki gitego bavuga bati bigenza tukaduheruka ari kufra bigenza bitabigenza gute ibyo Sekisambu nta mwanya afite kubisobanuza we akazi ke nako kunyeganyeza inshundura abazo Simon Tamale amubwira ati musajya ugamba ki ati ndi bulungi terekamo igitego cyiza cyane ba abafana b'abasigara basobanuza ibindi nyuma Tari kabisa. Uzamanitse ikiganza. Singo mwe guwa mu ifirimbi. Ndibuka match imwe muzona y'ibyo 2025 yose zo muri nyakiza muri Chelsea. Yarafite ikipe ikomeye. Amaze kurekrita abana bitwa Arjen Robben. Yaramaze gutwara sezo ya 2024. Sezo ya 2024 2025. Sezo ya 2025 2026 mero ko tsiyarajya muri Barcelona. Yatsinze ku Frank yishura. Ikipe ya Chelsea byari 2-1. Mwango kwa kundi umusifuzi. Habachizwe rukuta. Yaruvuye amanika ikiganza siretashira baro muri fili baro bati nasifura avugije aba toya namanitse ikiganza mamuze ni mube tayari umuntu yahitana na terabiremewe ari nera hagaze hagati amanika ikiganza nimo kuvuga ati mube tayari mutere icyo gihe umusirimu ahita aransa umupira babugingo akimu na barwatubyaye bakiri kuvuga ngo dutegerere kumva ifirimbi abaciyemo yihuta Elisa Sekisambu Ikipe AS Kigali komeyemo n'ubukene ifiti. Attention.
Atasa sigari reka turebe barizamukira saluwe arabacika go Eskigali Iebo kumutoza Mohamed Waderigan ahamagaye abadefanseri babiri babanje kujya kuvura umukinnyi wa Kigali wari wavunitse kwa kundi kocha ahamagara abakinnyi akaba konsinye abadefanseri babiri rwatubyaye na Serumogo nibo bari bari muri defense bagombaga nyine kuba bakora couverture hanyuma batera umupira bataragera yose kizambara bacika ahita shyiramo igitego abantu baravuga bati kocha ibyahamagaragamo abana bakinnyi yabahamagaraga babaza ibiki ko ari utsindishije ikipe Akozibara kocha kabisa Mohamed Wade. Onye irakaje abatukabwira ati yare no kubatuka ababwira ati kuki mwarangaye kugitego cya mbere ambwira rwatubyaye ati kuki abuze umukinyi uhagarara ku mupira ona ariko nabaje gutera ku mupira ujya abantu bari kwisuganya ukabahagaze ku mupira uwegereye nta mwambira mu kugira ngo badatera ati kuko kuki mutabikoze mugiye rwatubyaye ari gusobanura ko abantu baransa baro se kisambara abacika bari batarahagera ahita shyiramo igitego kocha se ne experience nkeye niko nabyita kabisa iki ni igitego cy'umutoza wa Rayon gishobora kumukoraho yego afite ukuntu nirebera ibintu gutya iyi match nayitsindwe iyi match y'umutoza gishobora kumukoraho koko Rayon Sports urumva amahirwe yari ifite yo kurara ku mwanya wa kabiri inyuma APR FC ari inota rimwe gusa ry'ikinyuranyo urumva ko agiye guhita azamuka bamanota 4 ayo manota 4 Rayon Sports ifite match ya Kiyovu izakurikiraho kugira ngo basoze fazare iyo Kiyovu tuvugana niyo yarashanganyije na APR ya Ninduru zavuze iyo Kiyovu nifite bakizombwa kizo babazombwa kirongozi bakirongozi nifitemo ba maestro barimo ba Muhozi Fred mutagira ngo baragiye iyi Kiyovu niyifitemo umusoro muhanga cyane w'umediateri witwa Niyonzima Olivier Save
abari kumwe no bita Frodo Waridi emeza bete Bayo uwo bita Sharif Bayo ikipe cyovu maze korasa umugoyi hano etenze bibiri kimwe ayirashe ni ibibazo wa derero yarari mu kwabuca banabwa ati nyamara ikipe abantu bahimurekera uyu numutoza izi match abyiri zishaka kumukora ku mugati murere kavuga iti tumana numutoza ku rwego rwo hejuru agasubiraho biti no wakchoti wallahi munyamurutani hano ntago byo babisamukaye ngatwa cyane umusifuzi arasa kongera minota cyane ngera ka turambere zo